uramutubato byumaze kumugira nk'iki nk'ikintu kinyura mu gari ya moshi utujugunyira imyanda gatubato bwo mu gongo wa nyana y'imbwa imyanda yawe ntuyituzanire ako imyanda ducineye umva nkubwire urafata umuntu ukamurugira ukamugira nk'igishashi ubu ngo asigaye yoroshye abaye nk'akanoza ushaka kumuzana hano umuza komeye se ni ferabeto si ni ferabeto kezi calm down bro eko gufasha umuvandimwe nta kintu bitwaherega umuvandimwe yakuganye ubugomba kumufasha ase muri mane kezi ko yinotse bro kandi ukagandukana ibazo wa mwako abo mwako wanyene y'imbwa mwako ese wacyuya yabaye sose